Ujya umenya se ukuntu uri umunyamahirwe niba ujya ugira umwanya ugafasha abantu? Niba rwose warigira cyangwa se ukagira umuntu ukura mu bibazo, wamugira inama zamuvana muri bya bibazo arimo bitamworoheye. Ese wowe urumva ubundi utari intwari? Niba ujya ugira ikintu ukora cyangwa se ukagira igihe cyawe utanga. Muri bino bihe bibi turimo, abantu benshi cyane barikunze cyane, ariko wowe niba ujya ugira umwanya ufata ukawugenera abandi bagenzi bawe kubwo kutikunda ndetse no kwibuka ko nabo ari abantu nkawe bava amaraso nabo, rwose uri umunyamahirwe. Iyi si ntabwo izakuburira ikintu cy'ingenzi ikwitura, usibye ko Imana n'ubundi izabigushimira. Ariko niba uzi ko ujya utererana abantu mu bibazo, ndetse wowe urumva ari ubutwari? Buriya akenshi na kenshi mu buzima bw'umuntu hakwiye kugira ubutwari bwa nyabwo. Ntufate abantu ngo ubashore mu bibazo. Nyamara ab'iyi minsi bashishikajwe no gusenya no kurandura.